Mumeze neza? Meze. Tumeze neza. Ah, ubwo duherukana hari umusore wari wicaye ngaho bita Derek, ariko turimo turabona undi mwana w'umukobwa mwiza cyane bita Sinesire. Karibu kuri Kamikazi and Family Affairs TV. Murakoze. Murakoze. Mama Derek, nk'ubusanzwe urabizi ko twe turi abakristo, ugiye kudusengera mu masegonda Kaduhe kazuba. Babuze amaderike. Yemwe ngo reka duhe kazuba ngo mm. Reka ariko kazuba dusengere. Ni ukuri nadusengere. Buriya rero mu buzima ntimugahindure ijambo, icya mbere ni icya mbere. Murakoze. Ngaho reka dusenge, nta kibazo. Turagushimiye Uwiteka Mana yacu, urukundo dukunda nta wundi warudukunda. Tuguhaye ikaze na karibu, uzubane natwe, tugirire neza. Mwuka Wera uzubane natwe mu biganiro tugiye gukora, ntaba ari twe, ubwiza bwawe buganze muri twebwe. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kirisiti Umwami wacu. Amen. Amen. Murakoze cyane, amena. Reka dusuhuze abantu bose bari mu mpande z'isi zose, abari muri Amerika, i Burayi, abari muri Afurika, cyane cyane ko naho natwe dukomoka, ariko duha ikaze n'undi muntu mushyashya bita Sine. Sineya mwiza. Mama Tuguhaye Derek, ikaze. Turamwakira. umeze neza? Ni ukuri turashima Twakiriye Imana. Sine rero. Uzi ukuntu tugiye kumwakira? Ngarahaje, arahaje, Sine mwiza arahaje nke, araje, mumwakire. Twakwakiriye, chérie. Merci. Rero turakwita tubanguranya. Kazuba, umeze bien? Ah, muri filime Agahinda k'Imfubyi niyo abenshi babazimo, ariko hari izindi filime mwaba mwarakinanye mwembi babiri? Njye na Sine? Yego. Yego. Iyo bita gute? Ana. Ana. Harya Ana ni filime filime yitwa imeze Anna. gute se? Akina role imeze gute? Akina role imeze gute? Twese ko twakiniraga turi amabandi. Ariko nyine umuntu yanyigishaga n'uyu nguyu. Arabeshya. Uzi filime bakinnye? Bari utubandi shawe. Noneho ariko maîtresse. Maîtresse. Oya, maîtresse. Yari yari uyu. Yari uyu. Yari uyu nguyu. Inshuro ebyiri, tubivuge. Tubivuge ukuntu wabigenje acecetse, sibyo? Akora ibintu Ariko wowe wereye bucece. koko Mana yawe. Nyine nibyo byiza, njye nabona nihishe mu bantu. Uyu nguyu we, wowe ntacyo byaragaragaye, ariko uyu twaje kumenya ibyawe Nyuma. twese twifata ku munwa turumirwa. Bakaba Sine ni baranteraniye. muntu ki? Tumuzi nk'ishyano, Mana nyagasana, abantu baramwanga we. Kazu, ufite umukobwa murumuna wawe umeze kuriya byanyabyo bitari Mu buzima filime, busanzwe. wamukorera iki? Ntamwica. Byo kumwica se cyane? Najya mukubita. Karabaye. Najya mukubita, ni ukuri namukubita aba yazivana mu rugo. Wajya umukubita? Kubera ko ni ishyano nyine cyane. Yesu. Sine rero ngatubwiye, ni wowe wanyawe uriya muntu koko? Uriya ntabwo ari wa nyawe nyine. Tubwire rero, bwira abafana. Hari abantu Ni ukuri benshi bazi. babwire pe. Hari nk'abantu bandika ati baramutse bahuye nawe no mu muhanda Ngo bakuniga, ngo bagukubita. Cyakoze uriya ntabwo ari njye wa nyawe, ahubwo ni ukuba professional. Role yose baguhaye ukaba washobora kuyikina, yaba ari iy'agahinda, yaba ari iy'ubugome cyangwa ubushinzi, yaba ari iyo gusara ukaba umusazi, byose ukaba ubizi. Umuntu rero ukunda kwactinga kandi afite n'iyo mpano, noneho yaranyuze n'ahantu babimwigisha, aba azi kubikora neza nyine, ku buryo umuntu abibona akagira ni ibyanyabyo, kuko umuntu atabonye ko ari ibyanyabyo buri baba bikinnye nabi ya. Yaba yabikinye nabi. Ah, Sine rero tubwire kuri John. Ugiye kutubwira ku muntu bita John, hanyuma Kazuba tubwire ku muntu bita Derek, kuba asigaye ubu ngubu akundana na murumuna we. Sine, John ni muntu ki? John muri filime ni umuntu unsupportinga, ni umuntu nkunda, ni umuntu nyine papa wanjye nimenyeye vuba, ariko nyine akaba akina n'ubugome bwinshi, ni naho mbukura kuri mama na data muri filime. Wabyumvise? Ariko nyine mu buzima busanzwe ni umupapa mwiza, umupapa ukunda gukora, uzi gukina nyine ya. Ako kantu. Kazuba ataradusubiza, mama Derek uri mu rukundo ariko Antwariye papa kandi yaranyimye umuhungu. Ni mukadata. Yanigeze mukwima. Mama Waramunyimye. Derek, ejo bundi hari episode yasohotse arimo aratomora John. Ari gutanga indabo. Arimo aratanga indabo, arimo aratanga indabo. Ah, mu by'ukuri tubwire ko iriya mpano. Abantu ntibari bazi yuko ushobora bintu ushobora kubikora. Iriya mpano ni spéciale. Mbese ndi mu rukundo ruri danger kabisa, urukundo ruryoshye. Jye na John, jye na papa wawe, ibintu ni Rero umuhungu wawe urabyerura umumpe. Oya, ntabwo ari mpanguye. Njye papa wawe turakundana, nawe Derek nagukunda ntacyo bitwaye, sibyo? Nta kintu bitwaye, ariko natagukunda ntimuzitambike. Ko nzi kurwanira ibyo nshaka. Ngaho. Hari ikintu cyabaye nshaka kugira ngo dusobanurire. Washobora n'umwana wawe, cyangwa se ukaba wamwirukana kubera umugabo, kubera urukundo? Ako reka Mu nkubwire. buzima busanzwe. Reka nkubwire, uzi kuruhana umwana, sibyo? Ukiyima ibyo ushaka, ukirya, ukimara, ukipfuragura, ukagira gute, ari urwo rukundo ukanga kurujyamo, ari byo byishimo bindi ukanga kubijyamo kugira ngo unezeze umwana wawe. Sha, umuginga yaza akakubuza urukundo. Umujyi. Oya sha, uko ni Mama ukwikunda. Derek, ibintu uri kuvuga ni mu buzima busanzwe. Filime, Ntabwo ari muri filime, ni mu Ni buzima muri filime. Kariya kari Oya, mu buzima tuvuga mu buzima Mu buzima busanzwe, bafana bacu, mumenye yuko Mama Derek yikundira, yakunda umugabo. Kurusha umwana. Akareka umwana we. Kuruta umwana. Ariko nyine umwana nawe agomba gushyira mu gaciro, sibyo? Agomba gushyira mu gaciro. None se ikintu kiriho kibuza yuko mama we ajya mu rukundo ni igiki? Haba habaye iki? Rero niyo mpamvu gukundana biraryoha, sibyo? Subiza irata akazuba. Ntabwo mbizi, ntawe ndabijyamo. Kazuba. Kandi ukundana na Derek. Muri filime nyine. Twari turi kuvuga mu buzima Ngaho. busanzwe. Mu buzima Iyo busanzwe ukuntu wisobanuraga, ntabwo mbizi. twari turi kwifata nk'aho ari mu buzima busanzwe. Kandi niko kuri. Okay. Ese ubundi turetse wenda amakimbirane ugirana na murumuna wawe, kuba mutavukana kuri mama umwe, ndetse ari mu mama we avukana na mama wawe, mu buzima busanzwe uramutse murumuna wawe muvuka mu ndimi akunze umuhungu mukundana, ntiwamurekera uvuga ati ndaguhariye murumuna wawe? Subiza bariya bantu. Subiza. Wireba. Barebe. Subiza bariya bantu. Babwire, bari kukureba. Bariho Wambaye barakureba. neza, wambaye, haguruka barebe. Rukubita ihuku. Bazita gute? Rukubita ihuku. Kubita wa bukuji. Agatenge. Ni nzakagendana rata. Nzakagenda, reka mbasubize. Agakwembe. Reka dusubize. Murumuna wanjye agashegera chéri wanjye. Reba hano. Kanombe, byaterwa n'urukundo mukunda uwo muhungu. Nku namushakira undi. Kandi yaba yakunze uwo. Kandi yaba Ntabwo yakunze uwo. nabyemera pe. Bibaho ko umuhungu umukobwa cyangwa umuhungu ashaka kujya kwiyahura kubera urukundo. Reka twimagine bigeze aho ajya kwiyahura, baramutabaye habuze gato. Murumuna wanjye. Murumuna wawe. Shana. Kubera boyfriend wawe. Yasubirayo. Sha, namureka. Nako aho ngaho hari umuntu utamureka koko. Sha, namureka pe. Aya, ariko nanone ya papa nava aho nkagenda. Ntabwo nyine najya nishimira kubabona. Yashaka ahantu ajya atazajya ababona. Ariko Mwese nyine ni mu namuha. rupfu. Oya, njye ntabwo Ni mu rupfu. None se ahandi Wapfa hantu kubera? utababona ni he? None ahandi hose wajya, wazajya ubabona. Ariko byaterwa na boyfriend wanjye. Aramutse ankunda, ntabwo yakemera gukundana na murumuna wanjye, sibyo? Ok, reka twivugire kuri filime Agahinda k'Imfubyi. Sine filime Agahinda k'Imfubyi imaze kukugeza ku ki? Ese ni experience ufite mu kugira mu Gahinda k'Imfubyi? Ya, experience mfite mu Gahinda k'Imfubyi nyine ni ubwa mbere nari nyine role y'ubugome. Y'ubugome cyane, kandi nanone nkavangamo agahinda mo gakeya. Urumva nagize experience yo gukinira ibintu icyarimwe, kandi nkagerageza kubikina uko nshoboye neza, nkabona résultat nziza, kandi n'izina Sine rikubakika. Yeah. Ibyo byose urabishimira nde? Ndabishimira mama Niyori wanzanye muri ino filime. Yarankasitinze. Feza. Ya, ariwe Feza. Feza rero reka tumusuhuze ahantu hose ari, tunamushimire pe. Turamusuhuje. Izina ry'Imana. Musuhuze. Kuze kuri Feza, Mama Derek ni Feza, Kazuba Kazuba ni ni Feza, ndetse Derek. Sine ni Feza, ndetse ni cya gitipe kirekire cy'ikibogare bita Derek. Uzi ko avuze igitipe nkagira ngo Nagize ngo ni ikintu. Nagize ngo ni Ariko ikintu se, kinini. Tubona urukundo mukina bijya gusa nk'aho ari Numvise mwumvuga. Mana. Ibintu byose ni feza. Okay, Mwongere. mumushimire, Turagushimiye cyane. Turagushimiye. Turagushimiye cyane, mubyeyi, uhereye kuri mama Derike. I love you so much. Ukwanga nzamwanga. Yego. Urabyumva? Uri igicu. Ni ukuvuga ngo Iyo kubita ihuku wambaye mwa fe shyira hano hasi babone babibonye. Twambwira ngo nahaguruke yanze. Hari icyo bita casting director. Bisa nkaho muri ino filime ariwe casting director. Niba Derek ari wowe, Sina ari wowe, mama Derek ari wowe, Kazu tunako Kazuba ari wowe, Kazakoma. ndetse nawe ubwawe ukaba uri wowe. Kaba ari Urumva utarenze? Nawe uri wowe. Kude Eh, chapeau. ni jyewe. Kude chapeau, kude chapeau. Ni Imana mbikesha. Usibye ko Kandi ari n'umusanzu munini uri gushyira ku itafari rya sinema nyarwanda. Hari nk'abantu tuzubakira amasitati. Ariko Nawe arimo. nta n'impamvu yo kunshimira, sibyo? Imana itaciye inzira ngo ifashe umuntu imukoreremo agufashe, ntabwo umuntu yagufasha. Ni Imana yankoreyemo ndabazana nk'uko nanjye nazanywe n'abandi, kandi ndabizeza iyi team mutubona, guys, tuzagirana kure. Ngaha rero babwire nimero yawe bagutore muri Mashariki. Imana yagasabye mabwira akaribiro ka telefone, nimero yanjye yo gutorwa. Sha, ndi gushaka imodoka, nkaba baremba ukantora nkabona iyi modoka. Nyine bivuga. Nkazajya mbahana iyo ufite mugiye mu bukwe. Natwe si ibyo. Harya bagutora Abantu bakunda gute? Kazuba, abantu bakunda Sina, abantu bakunda Shabani. Derek, n'abantu bakunda Derek, n'abantu bakunda team yose Aganda k'Imfubyi bagutora. Ni ukuri. Ni *797*51 *23*50#. Kazuba, ntabwo wigeze untora. Kuri kwiruka. Uri kwiruka, ariko ntarebe mufate pause cyangwa musubize inyuma. *797*50*1*23*50. Oya, ni 28 umenye. Kazuba ari kundeba cyane. Okay, dusoza kuko anyway, Ariko Kazuba nigeze anoye, uyu yaranoye n'uyu yaranoye. Uyu niyo muntu anoje amafaranga menshi. Angahe? 100,000. N'ubu tukimutora. None Kazuba, mwambwire Kazuba, Kazuba wantoye. Ndagutora. Dusoza. Kandi afite iPhone, ariko uri inturi. Amaniyo, dusoza ko dufite shoot n'ubundi turi mu kazi. Tukaba dufashe agapause gatoya. Reka buri muntu tumwe amasegonda agira ikintu abwira abakunzi be, ndetse n'abantu bakomeye n'abakunzi b'Agahinda k'Imfubyi bakore subscribe.